Yaba yarakaye kanganirika mu mubyimba wayumba akajya yumva hanyuma muzehe ngibi binatoka binako kure Tanzania aba banandi niho basiga ugaho biraba Tanzania iri ya binako abo bo muri Kenya n'abacyukuyu n'abacyukuyu niho basiga uyu nguyu ufite agatsina kagufi urasiga usiga kuri uwo mutsi nyine nayo ukajya uyikorakora hundi ihita ireshya gutya kandi yaba yarakayikanganika mu mubyimba wayimujomba akajya yuta umudamu ubyara umwana ungana n'ikibero cyawe nawe uramuzara hankangaka niko di ntabwo bya bivamo abagenda baza abagore ufite gato se nizengaruka bimugiraho hagatoya ntabwo baza baba damu dore umwa wa mbere n'uyu narababa bya badamu narababajije bari umunani ndababaza nti rwoga mabondo nakanyabuninga mukundi yiye barambira ngo twebwe turashaka igerayo bose bavugira hamwe cyarimwe ngo aho ubwo rero ubwo rero birasobanura iki rero barashaka ziriya zigera ni aho zigera simpazi nanjye kuko nanjye si ndi umudamu ari umuntu uvuga ko na Messi ari mugufi ari kashora gutsinda igitego kandi ko barabitsinda cyane ni umuhanga dufite ku isi hanyuma ngo bivuze ko n'umuntu muto yashobora kugera ku ngingo erega ubugufi bwawe si yose bahungu yawe dore ukuntu turemye abagabo uko turemye hari umuremure kandi afite gatoya kagufi hari umugufi kandi afite ndende kuruta iy'umuremure ubwo rero niko turemye gutyo mbega twese mu buzima bwacu hari umuremure ufite ndende hari n'umugufi ufite kagufi nkawe hari n'umuremure ufite kagufi kandi umugufi akagira rwogamabondo hanyuma abaye ari umusore afite iyo rwogamabondo ageza umwaku ahuye n'umukobwa afite sinze ukuntu babyita hanyuma ubwo bizagenda bite bizahura bite uwo abagore urawufite hisinguye se nanone nawo nibo bakoresha babigenza gute ubwo nuva ngo nakira cyagura aba badamu nabo barasiga bamara gusiga wa wundi utarakoze muco nyarwanda agasiga akagira ya mishana na miremire y'amajyepfo warayikoze mwana ndabaza uyu nguyu hanyuma ngo amabondo yakira neza barasiga bakayigira ubwo rero umudamu kugira ngo akore ibyo bikorwa ni ukugira ngo agure amarido hashuye wewe wagira uburiri butagira amarido wagira uburiri butagira irido nibwo baba bukonje se ubwo rero nabo nyine niyo marido yabo bitaga njye rwose simbyumva neza byo kugira ngo abana b'abakobwa bababuze gukora muco nyarwanda hanyuma muze utu tuntu tumeze nk'utw'umuntu umupfumu sindi umupfumu jyewe ahubwo ndi umuvuzi gakondo ubupfumu ni ugutera urusimbi ubupfumu ni ugutera urusimbi ubwo nibwo bupfumu ntabwo nibyo ngibyo babyita shiriki mu gisilamu uba ukoze shiriki ntabwo tuyemera sasa rero iyi miti ntabwo ari iyo mfite jyewe dore nk'uyu nguyu kamara amahano nta wakuroga niyo bakuroze ntibigufata n'inyatsi n'imyaku byose uyu rebuyu uyu nguyu
uyu nguyu umusore umukobwa yarakwanze cyangwa se umudamu yara umusore yarakwanze urawutwika wamara kuwutwika ukagira ute ukamera nk'ika ukawuhonda honda ukaba gafu ako gafu niko usiga mu kiganza gutya ukagenda ukamusuhuza atakupenda we peke atakupenda we peke urumva uyu mwana wanjye uyu nguyu n'uyu nguyu dawa ya mapenzi anakwamini we peke mhm hanyuma nka mfite n'uyu nguyu uyu ravura hypertension mu budu kwa maraso uyu nguyu bamwita umutima wisi uyu nguyu uyu nguyu yiyombi iravura mibe na gakono kayo kagashwanyuka wamufata umugore ukamera nk'intari kacihene ukamukosorera kimwe uburyo atazongera kwimyoza myoreza mu buriri uyu nguyu uramukosora mbye uramufata ukamwemeza mbye kandi warangiza ugazasazura imfizi ya karere cyane uyu nguyu reba aba badamu batagira ubushake nabo banywa uyu nguyu ariko uyu ntabwo namuhereza yakwahagiza anyoye uyu nguyu yakwahagiza anyoye uyu nguyu uyu ndawuhabaga bonyine bashyiramwo n'uyu nguyu wa mibe agakono ka mibe kagashwanyuka uwanjye umutekano wanjye ndahangaha ibyo nkora biremewe mfite n'iki cyangombwa cy'impuzamahanga iki ngiki n'ikingiki cy'impuzamahanga umuryango mugari w'urubuga rw'abavuzi gakondo mpuzamahanga n'ikingiki bivuze ngo mu Rwanda ntabwo bemewe ahangaha si cyo mu Rwanda si ikingiki n'icyo mu Rwanda ikingiki tufite kampani nyinshi abangaba bagiye mu muryango mugari niwo ninjiyemo n'umwe mu miryango kampani imwe zimwe mu bavuzi ba gakondo narwo ni rumwe kuko abandi bafite amazina yandi n'abandi bafite ariko gye ninjuru uru ruganda nuru niyingiye nagihawe no ku murenge umurenge niwo wakimpaye kiraza kurangira kuri 13 z'ukwa gatatu 20 ni uyu mugabo nde mukuru yitwa ngo ni Sibomana Jeanne Bosco Jeanne Bosco ni uyu nguyu cyane murantiki oya ndiho pe ikibazo niba bakwa iki cyangombwa bakwemeye kuzagicuruza aho ubonye hose niba ari imiti irimo nibanga dore ukuntu bimeze rero iki ngiki kiri international medicine ubwo kiri international ntabwo naguma hamwe kuko no mu mahanga ndajyayo Tanzania hose Kenya na Burundi nayenda none se urumba wese turashaka kwamamaza ibikorwa byawe ariko turabyamamaza none se nakodesha inzu kandi uzi neza ngo ejo nzajya Tanzania ubwo si ubwo bukode ni ingaruka ntibaza kunsaba ubukode kandi inzu ntayikoreyemo umukozi ntabwo barizerwa ntabwo barizwerwa buki ushobora kumusigira akazi keretse hari umuntu umucunga ubundi genyine igiye mu nzu nibugiye urara mu genyine mbese namusigira urakuze kubera iki ubumenyi ufite ukabutabwigisha abandi bana binatuma ukomeza mbega ni reba ukuntu bimeze ubu umwana wanjye umwe mu bana banjye azi imiti y'ingi mfite imwe arayizi ingi narayimubwiye biranditse no kwandika bimwe narabyanditse mu ikayi yanjye barakiga aracyari muri segendari ya gatandatu undi ya gatanu undi ari mu ya gatatu uri mu ya gatatu niwe nabyigishije niwe nabyigishije kuko uriya mwana mbona akunda kureba ibiti by'amashyamba akambaza ati papa nk'iki se cyaba kivura iki nkamubwira rero niwo mwana ashobora kuba ari we ufite impano zo kuzaba umuvuzi ibiti byose biravuga urugaga rw'abavuzi gakondo nzitwa aga rwanda uraruzi oya ingiki ni umuwaga cyemewe cyemewe na leta nagikuye no ku murenge iki ngiki nagihawe n'umurenge ntureba se kashiyo sinkubeshye iyi ni kashiyo ku murenge wa gasikata so murebe ko atari kashiyo ku murenge wa gasikata iyi ngiyi bashyiraho aka kantu z'akimiti nyine dore ukuntu bimeze iyi kampuni reba
ntabwo bashiraho darapo intuza y'u Rwanda bashiraho icyo navugaga icyo navugaga n'ukumenya ko byemewe muri leta biremewe ubuse urabona abapolisi je banye bamfata oya bashaka kugira ariko nyine hanyuma noneho twivuga ntabwo polisi ubu ngo bankodesheje nkodesheje ubugentuye ntuye umurindi wa ntashi kibungo ariko umuryango wanje urahantu hitwa Kayonza ku murenge wa Gahini na kagari ni kahi na hantu mudugudu bawita kiyanje nitwa Karamaji Mustafa ni umusilamu sasa rero nkaba nkangurira urubyiruko nakangurira n'abantu bose ni bagenzi banje muri iki kwibanda kuvuga ngo imiti ya kizungu niyo yabavura yonyine ubu ndavura indwara abazungu batavura nk'amenyo urajya kwa muganga bakayakuramo ariko jye mfite umuti wo kuba wakoresha uwo w'amenyo amenyo yawe ukaramba nayo yose iri ryinyo ryanyeganyeze ntabwo riba kikubabaza ahubwo iyo uba urya nk'ikintu cyangwa se nk'urugero nk'ibigori ushobora kumva iryinyo ryavuyemo kandi ritakubabaza kandi ritakubabaza katuganiriza abantu hano bari hano uyu musaza musanzwe mumuzi ni ubwa mbere mubonye wumvishe twagiye ikiganiro uhagaze hano urumva afite imiti ari kuvurisha abantu ubyakiriye ute niba ikoresha neza kandi ikayivura nakomeza akazi ubundi se wemera gakondo ndayemera ariko buriya hari uburyo umuganga kuvuramo wa kinyarwanda ariko abenshi baranabeshya hanyuma wacimyayo reka afite akantu za umva muzehe amakuru ni sawa hanyuma umusaza musanzwe mumubona avura ayo ngiye ni ubwa mbere mubonye turaganire kandi wumvaga ikiganiro cyari kimeze gito ikiganiro cyo ndumva kimeze neza gusa ntahijya aderesi azajya akoreramo ku buryo umuntu yajya amushaka akagira aho yamusanga naho ibi byo kuzunguza mu muhanda ntabwo byemewe aragira ati Rwogamabondo niyo sawa nibyo byashoboka nuko umuntu aba atarabikoresha wenda umuntu yabikoresheje nibwo we yakumva ko ari sawa sinzi ariko nawe umuti ubu bayo ukeneye wumva wawukoresha njye numva nawukoresha ariko nk'ibi ngibi bitagira aderesi ntabwo nabikoresha ntabwo nabyizera muzehe ngaho ubwira abadukurikiye nimero ya telefoni andika 0780283 84 14 urakoze cyane.